Muraho neza, ikaze kuri YouTube channel yacu Amategeko y'Umuhanda. Nimba ari ubwa mbere, wakanda subscribe, ugakanda like, share, kugira ngo ubisangize n'inshuti n'abavandimwe, nabo bamenye iyi YouTube channel yacu, tubashe gukomeza kubagezaho amasomo meza. Twaje rero no kureba uburyo wakongera igihe cy'uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga. Hano rero tuje kureba ibijyanye no kongera igihe cy'uruhushya rwa burundu noneho. Icya mbere, urabanza ujye ku rubuga Irembo, arirwo w3.gov.rw. Hanyuma nurangiza urebe ahanditse serivisi za polisi. Numara gukanda serivisi za polisi, urahita ukurikizaho ahanditse kongera igihe cy'uruhushya. Numara gukanda kongera ku gihe cy'uruhushya, urahita ureba ahanditse kongera igihe cy'uruhushya rwa burundu. Numara kuhakanda, ukanda ahanditse saba, bahita bakwereka yuko kongera igihe cy'uruhushya rwa burundu wishyura amafaranga 5000. Ukande saba. Iyo umaze gukanda saba, uhabwa umwanya wo gushyiramo nimero y'irangamuntu. Nimero y'irangamuntu iyo umaze kuyishyiramo, ikurura uhitamo akarere uzarufatiramo ndetse na sitasiyo ya polisi. Aha ngaha twari twashyizemo Nyarugenge ndetse na sitasiyo ya polisi ya Muhima. Ako kanya umwirondoro usaba uhita ugaragara, urimo izina ryuzuye, nimero y'irangamuntu ndetse na nimero ya perime. Iyo umaze kugenzura ko amakuru utanze ari ukuri, ukanda ahanditse ibikurikira. Iyo umaze gukanda ibikurikira, uhabwa umwanya ndetse n'ibyo washyizemo, imyirondoro usaba, ibijyanye na dosiye byose ukabibona, nimero y'uruhushya wari ufite ukayibona, hanyuma ukafifura ahanditse nimero ya telefone ukayandikamo, uhita uhabwa umwanya wo kuyandikamo. Iyo ufite na email urayemeza, warangiza ukayandikamo. Mbibutsa yuko iyi nimero na email ari iyo kwakira ubutumwa bugaragaza, burimo nimero yo kwishyuriraho ndetse na dosiye imaze gukorwa wakira ubutumwa. Rero warangiza ugakanda ahanditse nemeje ko amakuru yose natanze aha ngaha ari ukuri kandi ajyanye n'igihe, warangiza ugakanda emeza. Ako kanya message ihita iza kuri telefone yawe irimo nimero yo kwishyuriraho. Iyo nimero wayijyana ku mwajenti akakwishyurira, cyangwa tugiye kureba uburyo ushobora guhita wishyura online ako kanya na mobile money. Uhita ukanda ahanditse ishyura online, ugahabwa umwanya wo gushyiramo nimero ya telefone. Wamara guhabwa umwanya wo gushyiramo nimero ya telefone, sisiteme yo ihita ibigukorera, warangiza ukoherezwa message imeze nk'iyo kubikuza 5000, ukemeza rimwe, ubundi ugashyiramo umubare wawe w'ibanga wa mobile money. Ako kanya amafaranga yawe 500 ahita akuvaho akajya ku Irembo. Iyo amafaranga amaze kugenda rero, muri message uhita wakiramo ubutumwa y'uko dosiye yawe yakiriwe, igiye gutunganywa. So ndabararikira rero kubana natwe. Ku bijyanye rero n'ubundi buryo bwo kwishyura, nabakoreye indi video mu kanya iba ibereka uburyo wakwishyura ukoresheje noneho n'ikarita ya Visa card, Airtel Money, agent bank, byose birateguye. Sawa, murakoze, mugire ibihe.